Sho ngaho injira. Mwaramutse mbe ba nyakubahwa. Urifuza iki none? Ubundi njewe nditwa Masaka, nkaba ndari ndabandikiye mbabwira ikibazo c'umwana wanje udafite amafaranga g'ishuri, nkaba ndari nje kureba aho dosiye igeze. Ikibazo cy'umwana wawe cageze hano ryari? Urebye hashize nk'ukwezi n'igice. Ngaho cosa n'urigira inyuma uri ku ntera icugazi. Yego babyeyi. Hariya ngo amazina ni? Njewe ubundi nditwa Masaka. Bite mbemwa? Amakuru gawe mbemwa? Misi myinshi mbemwa, ewe. Ni ukuri ko Imana ameze neza, wowe se umeze gute? Reka akazi karagenda kameze neza cane. Ubuzima bubaga buryoshe. Reka sha. Oh my God, nuko noneho utazi ca kigore sha, ca kigore ca kindi gituye haruguru y'iwacu mva. Nyine mbese yabaga yaturimbuye umva, noneho yaguze bubu umva mana yanjye ntawe ukivuga. Akubitaga amabuno ge akagenda arazunguza umva mana yanjye. Ahubwo wowe se. Oya sha. None ko muri kundangarana? Ariko si wowe wakitonze ko ndi bu itonde gatoya. Ariko se bite byawe? Nuko rero nyine ubwo rero nanje weekend ndararyoheje, umva umuziki ndaragukubise, mbese ndumva uko mbaye, numvise uko mbaye. Oh my God, life is good, life is good, so good kabisa. Yeah. Okay. Hano gato, uretse gatoya ndaje. Ndaje mu kanya. Sawa. Harya ngo ufite ikihe kibazo? Ikibazo ufite ni ikihe? Ndari ndabandikiye mbasaba ubufasha kuko umwana wanje agiye kuva mu ishuri. Wanyibutsa amazina gawe nabwo? Njewe bati nditwa Masaka. Ikibazo. Mwambabariye koko mukamfasha. Ariko si wanyitondesha ko ndi gukora akazi kanje, ubwiwe n'iki ko nagiye kureba muri telefone ngo ndebe ko ari igisubizo kiri. Mwabaye mute? Mumbabarire babyeyi. Alo. Mbesheri wanje amakuru gawe sha. Akazi karimo karagenda. Nanjye meze neza, ndanakwikumburiye maze. Yego sha ndagukumbuye, none se ari wowe se ntiwabungumbuye? Nyamara nukuri umwana wanje arababaje, agiye kuva mu ishuri. I love you so much, so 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 much darling, so much. Oh. Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Okay. See you soon, darling. Mzee, ndi kubona dokima yawe ndari kuyibona, ushobora kugenda ikazagaruka ikindi cyumweru, wenda nzaba ndarayibonye. Ngira ngo nk'uko ubibona ndambaraga na rinete, montire zishobora kuba zimaze gusaza. Naguha nimero yanjye ukagenda ukareba hariya kuri mobile money cyangwa kuri mobile money, urumva ukagira uko ubigenza. Hari ningura montire nshyashya nzagira nzabasha kubona dokima yawe, ntabwo ndi kuyibona neza. Wambabariye ukamfasha koko? Wabyumvise? Icyumweru gitaha itariki ngiyi uzagaruke, ariko mbere ya byose nimero yanjye urayifite, wowe genda uje ku mu agenti ugira icyo ukora, urumva nzagira icyo nkorera rinete zanje kugira ngo nzabashe kubona dosiye yawe, ndi kubona ndari kuyibona neza. Ngo icumweru gitaha Ubanza itariki montire zanje ngiyi, icumweru zarashaje. gitaha hazaba ari itariki ngiyi. Okay. Ubundi si montire nizo zirebaga. Ako se nzaje ndabagira gute? Mbese ruje ibyo ukoraga byose Imana ibaga iri kukureba, ibaga iri kukwitegereza sha, izagukubita agakoni. Bye. Mbese ubundi feru umutimanama gwawe gwagiye hehe? Abasaza badakarabaga. Ah.